gihe aribo umwamikazi Elizabeth. Uyu muryango wa Commonwealth n'umuryango ugizwe n'ibihugu 56 bivuga ururimi rw'icyongereza, byose bikabihuriye mu guteza imbere inyungu zimwe zirimo uburezi, kwita ku bidukikije, gucururiza hamwe muri rusange, guharanira nyine inyungu bahuriyeho, ariko banagendeye by'umwihariko kibahuza cyo kuba ibihugu byinshi biwurimo byarakonejwe n'ubwami bw'abongereza. Gusa sinabyo byonyine birimo, kubera yuko n'ibindi bihugu byemerewe kuwujyamo, na cyane cyane iyo ari ubushake bwabyo. Uyu muryango abanyarwanda baziho byinshi, na cyane cyane ko kuva ku itariki ya 20 kugera tariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2022 mu Rwanda hateraniye inama y'abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango. Bahuriye i Kigali mu gihe cy'iminsi 5 baganira kuri byinshi bitandukanye. Commonwealth ni umwe mu miryango ikomeye cyane ku isi, uteranyije ibihugu byose biwugize bifite abaturage basaga miliyari 2.5, muri bo abagerageje 60% n'urubyiruko rufite cyangwa ruri munsi y'imyaka 29. Ibi bituma nyine uwo muryango waguka kandi ugaragaza icyizere cyo gukomera mu myaka iri imbere, kubera ko ugizwe n'urubyiruko rwinshi, bivuze yuko harimo guhanga udushya twinshi ndetse hazaza hawo hafite imbaraga. Ibihugu bigera kuri 36 mu bihugu bigize uyu muryango wa Commonwealth ni ibirwa bito cyane biri mu nyanja zitandukanye ziri hirya no hino ku isi, yaba iya Atlantique, ya Pacifique ndetse n'iy'Ubuhinde. Hose bwanyuze bukoloniza aha hose ibihugu bito n'ibinini birimo. Umuryango wa Commonwealth ujya kuvuka hari mu mwaka w'1926. Twibukiranye ko kuva mu mwaka w'1904 ubwami bw'abongereza bizizaga icyitwa Empire Day. Empire Day wari umunsi nyine uhuza ibihugu n'ubundi bifata umwamikazi w'ubwongereza aho hari umuyobozi w'ikirenga wabyo. Aho byari bitaba Commonwealth mu mwaka w'1926 ubwo ibihugu byari bigize ubwami bw'abongereza byamaraga kwihuza, byasinyiye amasezerano yiswe Balfour Declaration. Ayo masezerano yahaga ubwami bw'abongereza ndetse n'ibihugu byafataga umwamikazi w'abongereza nk'umuyobozi wabo w'ikirenga, ibyitwa dominions, yuko batangira gushaka andi maboko aturutse impande n'impande, ariko by'umwihariko bagara mu bihugu byakolonijwe n'abongereza, by'umwihariko ko ari byo bizaba binavuga ururimi rw'icyongereza. Mu mwaka w'1931 hagiye byiswe Statute of Westminster. Iyi ngiyi yari nka stati nyine yemerera umuryango kubaho kandi ukajyana umubano n'ibindi bihugu byose byifuza kugirana umubano wihariye n'ubwongereza. Ibihugu byatangiye by'umwihariko biri muri aya masezerano, ibyo byari ubwami bw'abongereza, Australia, Canada, leta yigenga ya Ireland, ibyitwaga Newfoundland, uyu munsi byabaye intara za Canada, ndetse hakazamo Nouvelle-Zélande n'igihugu cya Afurika y'Epfo. Mu kwezi kwa 4 mwaka w'1949 haje kuba icyitwaga London Declaration. Iyi ngiyi yari inyandiko nayo yemerera kongeramo igihugu cy'Ubuhinde nk'igihugu nacyo cyari gifitanye amateka yihariye n'ubwami bw'abongereza. Ahangaha Ubuhinde bwakiriwe nk'igihugu cyigenga kandi kidafata umwamikazi w'abongereza nk'ikirenga kuri bo. Aha rero niho haje no kwagukira uyu muryango wa Commonwealth, batangira kubona ko bishoboka yuko bakiramo n'ibindi bihugu. Uburyo uyu munsi wizihizwa ngo ni umunsi wo kwita ku mico gakondo y'ibyo bihugu bifitanye isano n'ubwongereza. Uyu munsi ngo yizihizwa by'umwihariko hitabwa ku kwita ku rurimi rw'icyongereza nk'ururimi rw'ubucuruzi kandi ururimi rugomba guhuza ibyo bihugu byose. Hakaba imihango yihariye ifitanye isano n'ubwongereza, ariko kandi nanone inagaragaza umwihariko wa buri gihugu, ugaragaza ko umuryango wa Commonwealth ufite imbaraga kandi ufite imico myinshi itandukanye. Intego y'uyu mwaka yo kwizihiza umuryango wa Commonwealth izaba ari nayo ntego n'ubundi y'inama izaba muri uyu mwaka ya CHOGAM, iri mu rurimi rw'icyongereza ivuga ngo One Resilient Common Future Transforming Our Commonwealth. Ni ijambo rijyanye n'uyu munsi muri video umwami Charles wa gatatu w'ubwami bw'abongereza araza gutanga ubutumwa agenera abanyamuryango b'ibihugu byose ko ari 56. Uyu munsi kandi umunyamabanga w'uyu muryango wa Commonwealth Honorable Patricia Scotland nawe araza kugeza ijambo kubahagarira ibihugu 56 baza kuba bitabiriye uyu munsi mukuru. Uyu munsi kandi mu bwami bw'abongereza ahitwa kuri House of Commons, ni inyubako y'inteko ishinga amategeko y'ubwongereza iherereye London mu bwongereza, araza kuba igikorwa cyo kuzamura amabendera y'ibihugu byose bigize uyu muryango. Ibihugu kandi bigize umuryango wa Commonwealth muri uyu mwaka bizongera bihure mu kwezi kwa 10, na cyane ko Rwanda nyine narwo ruri muri uwo muryango. Ibi bivuze yuko abanyarwanda bagomba kugerageza bagasobanukirwa indangagaciro z'uyu muryango, bakanamenya amahirwe ari muri uyu muryango cyangwa se amahirwe atangwa no kuba muri uyu muryango, kugira ngo abishoboye bayabyaze umusaruro, bye kuzaba kuwujyamo gusa, ahubwo abanyarwanda bagirira akamaro, bigira bibavana naho bibageza. Ubwo umunsi mwiza wa Commonwealth ku banyarwanda mwese ndetse n'ibindi bihugu byose bivuga ururimi rw'icyongereza biri muri uyu muryango.